Bimeze bite se mwana? Utinya ukanyita mwana njyewe ngana nawe. Ese ahubwo duhuriye njye nawe? Vugisha ukuri. Mbega si ibyo washakiraga njyewe nigendeye wa mbesire. Mbesire ni so. Sasa ikintu naguhamagariye. Kuriya urubona uriya mugore atarimo aragufatira abana nabi. Wakirukanye mbese n'umugore. Nirukana urukundo rwanjye rwa mbere. Umva nkubwire rero. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta mbwa mbi nta mudahigwa. Mudahigwa. Mudahigwa ni uwaheze? So wanjye. Niyo rumamagariye koko nta n'isoni. Reka nkubwire rero ikintu utazi. Buriya utugabo twose twariye bunda. Iteka dushobora kumva inama z'abagabo bagenzi babo. Ntabwo nkubeshye. None se mu bagabo nawe wibaramo? Njyewe? Ntabwo se ninde mugabo nduta? Umva rero nkubwire. Nimba ari ibyo warumpamagariye bigumane muri ako gatwe kawe wambesirewe. Umugore wanjye njyewe nishakiye ariko igihe tumaranye dukundana na reka nkubwize ukuri. Iki se? Nkubwire fure. Urabizi yuko ndakubaha. Kandi ikindi uri umuntu w'umugabo. Sibyo? None wari uzi ko ndi iki? Ariko njye nari nguhamagaye hano kugira ngo nkugire inama. Aho kugira ngo uriya mugore akwicara abana gake gake bahonyora nk'amatafari babumbye. Wakirukanye ingegera ukazana umugore muzima mwiza. Mfite icyuki kwanza nahita nanagupasa. Wowe se wagishatse? Icyo cyuki cyawe ko ntagikeneye. Nino tujye kunywa rimwe hariya hepfo. Ahubwo wabera kuva wavuka uvuza ijambo. Si wumva se? Soni. Fata umugore ariko uzi imyaka njyewe maze namubuze mukunda buri munsi buri munsi buri munsi. Ubwo bugambo bwanyu. Si wumva se? Ubwo iyo ni bunda baguhaye. Bya bindi bituma umugabo amera gutya ngo. Ibyo ngibyo ntawe utabivuga. Uriya ntabwo njyewe yampa ibyo bindi byavuga ngo windarama. Uriya ni umugore. Waraziriye muvandi. Kuna uriya ni umugore njye nakunze kuva kera noneho niba utabizi ubimenye. Umulisa. Ndakumva. Urabona ko tumeze neza cyane. Sha Umulisa, ni uko tubanda gukunda. Nta kintu n'iki na kimwe nshaka kisigara kidutandukanye nawe. Wowe mukobwa mwiza muri uri mwiza kabisa. Gusa naho amatage yaza naho uko byagenda kose gusa nzayampora nibuka ikintu kimwe ikizadutandukanya cyose tugahura ntabwo ukuntu nzayankuririmba. Muri nzayankubaza ngo mbwira niba ukinkunda, mbwira niba ukintekerezaho nshaka kumenya kikuri ku mutima. Munwa wakubwiye kugukunda urahari, maso yakubonye nayo aragukumbuye. Nshaka ko dusubirana muri bya bihe. You are my all, need you. You are my all desire. Umulisa. You are my heart beat. Siko ntari kuzi kuririmba. Umulisa, hari akantu rero ngufitiye gashyashya, sibyo? Reka. Uyu munsi ni surprise gusa. Reka ko nyisaba. For akantu ngiye kuguha. Mbabarira uzakabike ku ibanga ry'umutima wawe Umulisa. Aho niho nawe nkubitse. Ntuzigere. Ntuzigere na rimwe ugasiga inyuma. Ko ntagusiga nakunanga nzagasiga. Dore ngaka rero. Maze kananditseho ngo Umulisa. Umulisa tega aka kantu ndashaka yuko kaba umurungo ukomeye. Iki umurungo ukomeye w'urukundo rwanjye nawe. Umva rero nkubwire wowe, sinjya mbona ari wowe ukunda gusohoka ngo ugiye gusenga. Harya si wowe mukuru hano mu bana nabyaye? Ndagira ngo rero nkubwire, maze iminsi ndi kumva ibintu binuganuga hano hanze hirya no hino byerekeranye namwe na nyoko uriya. Yego ntabwo ari nyoko, ariko mugomba kumwubaha kuko ni umubyeyi. Turumvikana? Ntatumwubaha. Mbaho. Icyo nshaka ngiye kugushinga ibintu bitatu. Ubwire na bariya barumuna bawe. Ubabwire uti nimugira ikibazo mujye mukingezaho njyewe. Sibyo? Yego. Aho kugira ngo nzajye aho nyuze hose numva ngo uriya mugore wawe uriya mumbabarire, umva maranye nawe imyaka myinshi mutari umwana avuka mwebwe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, wowe ugenda ubwire bariya bandi kuko ngiye mbabwiye nshobora no kubakora mu jisho. Icya gatatu, mumwubahe mubane neza, icyo nshaka ni amahoro muri urugo rwanjye. Hari ikindi? Yagurira ishati yanjye ngende njye mu kazi. Sheja mumeze mute? Ako sheja ko mbona hano muri uru rugo mbona ibintu bitameze neza, bimeze bite? Ese mujya mutekereza ko n'ubwo uriya atari mama wacu tugomba kumwubaha nk'umubyeyi? Kuki mudaha agaciro ko ari kumwe na papa kandi tugomba kumwubaha? Ngo uvuze ngo mama? Akoze uko mbona ukuri ubusa nk'igihaza. Mama we yagiye turahazi, ura ntago ari mama. Mugomba kumwubaha nk'umubyeyi nubwo atari mama wanyu, mugomba kumwubaha mukamenya ko abarera. Ndetse nimukomeza mumutesha umutwe akagenda mbona tuzabaho dute? Papa azatwanga. Wabonye yagize ayo mahirwe n'uyu munsi agatumuka akagenda. Ako sheja wajya umenya Imana. Wamaze kumenya Imana ibyo byose ntabwo watekereza kubivuga. Tetani wajya wubaha mama koko. Ako Rozo reka mubwire ubwoko usiko wasariye muri Bibiliya mama we twamusize turahazi, ntabwo twakubaha umuntu utari mama we. Teta mujye muza namwe tujye gusenga. Ibi byose mama mukora bizashira kandi mubone ko ari mama wanyu. Sibyo? Reka ibisazi byacu tubigumane, urumva? Gusenga turasenga niba ari byo ushaka, ariko kugira ngo nubahe uriya mudamu mwubahe nka mama. Sheje abana ba mama ndabinginze muze mujye. Ndanakwiyamira. Ariko murebe nese ko kariya kagabo mbona kirirwa gasinda. Tuvugishije ukuri umuri kariya kagabo mubanye neza? Ntacyo ntwaye, afite umutungo. Reka da, wowe kariya kagabo shaka ukuntu ukarya umutungo wako. Numara kukarya umutungo wako ubundi ibyana byako wari wabona ukuntu bakora inyaburayi bya bindi bita ibiraha. Yego. Ewa uba mbese ubazengereze bya hatari. Nyina si we wamuhitanye, hitana n'umugabo n'ibyana byiwe byose ubihitane.